Nimba mwabaye mu 20, inaha inzu tuyikoresha 2000. Ubwo nimugera ubwo inzu mwayiguze, niyanga munamukubita atahe. Jesus! Jesus! None se sha musore, kanongere ngusuhuze. Yes. None se ko twashakaga inzu ikodeshwa? Zirahari inzu. Nyinshi zirahari. Eh. Twashakagamo nk'inzu imwe yo gukodesha rwose. Etaje hari. Jesus! Ngaho nk'ikigero tubariyemo, twebwe dushaka inzu y'30,000. Ntabwo dushaka za nzu z'400,000. Nta kibazo, nibereke. Iri hehe? Cyangwa iri hano hirya? Aha ngaha imbere. Wanze hariya. Abonye hepfo hari twabonye isuri. Reka ngende mbereke iri hariya. Ngaho mva ikibazo cy'abakomisiyoneri rero, abakomisiyoneri mwangigira mumaze kurya amafaranga menshi. Ugize ati harahari, kandi nkeneye nabitekereje ko hari ariho hari inzu. Oya, niriya nta kibazo, iyi ngiyi nari nyize, ariko mureke turebe iyi ngiyi. Indyarya mwana wese. Abasirimu muri abasirimu. Ntacyo, katwihangane tugereyo, katwihangane ntacyo tugereyo. Inzu ni iriya. Inzu ni iriya? Eh, inzu ni iriya. Nese iriya nzu niyo wavugaga? Iriya nzu ni nziza cyane. Ya nzu ni sawa. Reba iyo nzu umbwiye nimba ari sawa. Ino nzu niyo utuzanyemo koko? Nawe umuntu utekereza ugira ubwenge koko. Ese hari ahantu wari wabona inzu Ubu ni imeze no gutya? Se nkajye ngandebera n'ukuri kw'Imana, warya waduciye angahe? Watuma nterura ibintu ari gukubita mukomisiyoneri bitari ngombwa. Uduciye angahe? Nganyumvira n'ukuri kw'Imana. Inzu y'amabati itagira sima, itagira umuriro. Inzu itagira amabati. Jesus! Sinayigize ni nyine ni amabati igira, ariko nyine hose ikozwe n'amabati koko? Urumva ibyo bintu ari byo? Inzu imeze gutya, none se hari ahandi wari wayibona? Nanjye kanigerereyo. God have mercy upon us. Ubu nzu ni iy'30,000 wavugaga? Iyi nzu ni sawa gusa. Reba nawe. Iyi ngiyi, ewa, ifite parcelle. None se wenda akatuvugisha ukuri, ubu wenda se nk'umuntu yahinga hehe nk'ibishyimbo? Umuntu ashatse guhinga nk'ibishyimbo yahinga? Aho ushaka guhinga ibishyimbo, turi akarima ngaka ariya ugahinga, nta kibazo. I want problems always. Inzu ni sawa. Gifotora iyi nzu, si ubu iyi nzu rero. Ese bose ni ukuri inzu yacu ni neza. Ubu iyi nzu, ubu iyi nzu, ubu iyi nzu, ubu iyi nzu koko. Ubundi se ushaka imeze gute? Njyewe nakubwira ati nshaka inzu nzima irimo sima. Ubu iyi nzu irimo sima? Look at my face. Agasima twahita tugashyiramo. Sima. Ukimara kwishyura turahita Hajya dushyiramo ubwo ngo ni agasima. 10,000. 10,000 byo. This man. Niko ubu ngubu 10,000 tubimuhe cyangwa yaba aduhera? Naba mbahenze, agasima uragasangamo, ewa, urasanga ari sawa. Turamuhereza 7,000 wenda. Noneho kamwereke imeze gutya, nta kindi kintu duhinduyeho, inoti ya kibiri kwirukanka, ni amabati gusa, urabibona. Rwose. Mbega amabati ababosi, gusa mbega urabibona. ababosi, bosi wanjye, byibuze fakoma 5. Aya ni 5. Ni 5, ni 5. Ahubwo se kamubwire. Ari inzu irimo umuriro, inzu imeze gutya ku muhanda, umubyaza. N'ikindi kibazo nanone kimwe, twayo nayo 2000. Twebwe ntabwo dukunda abantu rero birirwa bacaho bareba. Wenda dushobora kuba turi hano bakareba, dore hananditseho nimero, ubwo ni 5,000, kubera nyine senyisa ni izo kuzashyirishaho irangi tugasiba biriya bintu, ubwo bibaye 5,000 vuga cash. Bose ntabwo hatagutwo ni 4000, kubera kari akantu kabayemo k'akadefo. Tunganya neza, ntagere neza, sibyo? Uraza kwinjiramo ibintu byose nabigize neza cyane. 4000. Ni 4,000. Arumva se ari byinshi rwose? Umuntu nkawe ntabwo ari byinshi. Nibura. Tuguhereze 2000 rwose, dore bacaho n'abaturage bose baza bareba ati dore turi muri ibi ngibi, we nta n'umwe wakorotire wenda. Ahantu Cyakoze ahantu motari cyakoze ngewe azagusiga nk'ikintu ku muhanda na parikingi Cyakoze irahari. nk'ikintu Hano nakubwira. wenda wakorotire. Nk'ikintu ngiye nakubwira wenda nka kimwe. Yego. Ino nzu nta kuntu. Mbega ababose, mbega ababose. N'iyi ngiyi isa n'iyawe, ariko ikibazo Iyi ntabwo iruzura neza. Iyi ngiyi ntabwo iruzura neza. Niyuzura muzaba ariyo mwigiramo. Ntacyo, reka duce dukubita bibiri, naribi nyine twirwarize n'inzoka zizadutera, dore harimo n'imyenge n'inzoka. Nari nabipanze ibi ngibi, mvuga nti ndazana udutafari nshyireho akugi ntagire neza turiya tuntu twose, ku buryo nta muntu uzapfa kumenya aho Wumva? ababosi bari. Bikaba bibaye bitatu, ntumbaza ahubwo. Oya, n'ayandi urayampa, n'ayandi urayampa. N'ayandi angahe? Yanditse n'igihumbi Bibaye bibiri gisigaye. atanu kubera n'amagambo mfite. Hano nta kintu dushaka, ni uko wakora neza ukakora neza. Twakora ikintu navuga ako se tuyamuhe? Oya, wekererwa wisubira Tuyamuhe cyangwa amafaranga tuyibone? yawe. Twavuganye ibihumbi Inzu bitatu nyingi. akanashyiramo. Tuno tuntu twose tukadukosora. Tuburare nibwo ariyo twari dusigaranye. Nta Nubwo kuburara rero muri dusigaranye abakozi ya muba nyuma, mufite ntacyo, reka amafaranga. dupfe kuyaguha gusa ari hehera. Arimo, ahubwo jya ureba Aho hose. si ubundi uruzu nirwo ukodesheje, mwana? Uru ruzu se ako si umugani? Ubinzu Agomba ubinzu kuyishyura, wayiriramo nta kibazo. icyana koko. Cyane, ariko aka kantu ndagakosora neza ku buryo umwana azajya aza Oya, nta kibazo, akira rwose bose. Ubwo nyine nta muntu wimuka ku manywa, turazana ibintu nijoro abantu batareba. Yego, gusa murasanga ibintu byakemutse. Ese bose, ko ariyo ya nyuma nari mfite, basi nta na desa umayemo zo kunywa icyayi koko? Oya, desa desa se buriya desa ndayaguha, ariko ntugire ikibazo. Nta kibazo, Ntabwo oya, nta wabura kibazo. erega aho Oya, nta kibazo. ibintu ni Oya, nta ugufatikanya. kibazo. Oya, nta kibazo rwose. Mukarebe neza, nta kibazo. Nongeye ndumva kino Inzu ni iyi ngiyi. Kino kizu natagishimye. Inzu ndumva natayishimye. Iyi nzu ni Hagiye iyo noti ni yangahe inkwano? God have mercy upon us. Ni 3000 neza, ubwo mwaye 5000, ariko nta kibazo. Ubwo ayandi urayasiganye, za desi urabona aho uzikura. Nta kibazo, tujye Nta kibazo, kwandika, nta kibazo. tujye kwandika. Nta kibazo rero. Ntacyo, Ahubwo murakoze. nta bintu bitagira abagabo, twagahiza abagabo wenda nka batatu cyangwa babiri, wenda bakaza nyine tukemeranya ko tuguze inzu, kuko hari igihe wakwihirwa, hari igihe twaba tujyanye tukajya kava twumva umuntu ngo musohoke mu nzu, ngo twayinjiyemo tutaye. Oya, nibyo. Ibintu Abagabo bitagira abagabo ntabwo ari byo, man. Tuzamuke twebwe turebe abagabo, tubigire ugure n'izo nzoga z'abagabo. Ibintu bitatu si menshi. Bite sha abasore? None se ubu ngubu ngo mwe murimo murajya he? Turimo gutambika hariya hirya, hari umuntu tugiye kureba utuma amafaranga tugiye kumwishyuza. Basi se mwatwihangana nk'iminota 5, tukabanza tukababwira nk'akantu kamwe nyine gatoya? Ko niba mutatinda mwatubwira, kandi nabwo birunguka. Ni ibyunguka kugira ngo 3000 se si menshi. Apo ntiwumva se mwadore barazira ngo turazana ikintu nawe tuzakwanga kujya mu zindi, none ndanadumiye. Ubu nari Rero uno mugabo twe tumuhaye amafaranga 20,000 nyine byo gukodesha inzu, ariko nyine twarebye nyine tubona twebwe ntabwo nyine tuyishaka iyo nzu, ariko yanze kudusubiza amafaranga yacu. Wa mugabo waduhaye amafaranga yacu. Amafaranga se, amafaranga ntabwo nayabona. None se simwishyuye inzu? Simwayibonye se? Ntese ko twayibonye twebwe, 20,000 waduciye ni menshi, duhereze amafaranga yacu twigenge. Mbese mwe muri kugira ngo bigende ute? Twebwe yanze kuduhereza amafaranga yacu, twamuhaye 20,000, dore n'inzu iri hariya hirya, ariko yanze kuduhereza amafaranga yacu. Mwamutubwiriye. Apo aho ngaho ndakabasubiza neza cyane, reka mbabwire n'ubundi nimba mwabaye mu 20 ino inzu tuyikoresha 2000, ubwo rero nimugenda ubwo inzu mwayiguze, niyanga munamukubita atahe. Ubwo twayiguze cyangwa uduhereze amafaranga yacu, si ibintu Ahubwo twe byumvikana. mugura ako kantu twikomereze. Twatwiguze. Tugomba byumvikanye. Bahema 5000, bahema 5000. Najya mvava Bahema umuntu ibihumbi yimwereka hano bitanu. resa hano hirya, dore N'icyatanu. dore n'icyaka. Reka mbahe icyatanu, namwe mugende mugura akantu. Aya cyata gira bibiri, buri wese afate 1000 nabi. God have Ese bibiri koko mwayafata? Inyende nayipangiye nabirenze. Ni nayo. Oya, nta kibazo, 5000 nta kibazo. bahereze, bahereze. Nta Ase duhamagare mu 20,000 duhemo 5 ra. Veni si ibyo bibaho. Wanashyiraho n'icyo gihumbi mwacyo, gihumbi nacyo. Nawe unayo. God Ibyo have bitatu mercy upon twigendere us. ntarebe. Ni akantu. Nyine gira. Gira. Yambaye no kuri phone, uyu nguyu yarayaduha. Uyamusunikire ntari. Nta kibazo, nta kibazo, ndayaba kuri phone, sibyo? Ariko nanone ikibazo cyari gihari, If you don't get it, forget about twebwe it. twumvaga iyo nzu nayo dushaka, twe tubonye ahandi cyakoze akamwe tugiye kubigira hajya ngo mwe murashaka. Twebwe nadukubita bitatu tujye kwinywera akanoresi dore n'ubundi. Yiki mwayakoreye twikomereze urugendo. Ubundi mwakwica. Mushaka kurwana mwebwe mushaka kurwana. God have mercy upon us. Muduhagarikiye ubusa. Muduhagarikiye ubusa nyine. Reka ngukubite.